we niko abyumva, we niko abyumva, we niko abyumva, ariko twebwe nkanjye arabizi ko ndi umufundi wubaka. Ntabwo umufundi wubaka yifashe kunda agashaka akantu kashobora kubyara minervari y'umwana wamujya kumubwira ngo ufite ibi, kuko ntabwo mubo mpereza umunani ntabwo Mutabazi yari arimo ku buryo navuga ngo ari mu bana banjye ngomba kugabira cyangwa kugira gute. Muhinza ikinge umwaka wose isenyuke guse urumva ntabwo ibyo ngibyo byabamo kuvuga ngo wari nakoreye wo kugira ngo Mutabazi ngo asebe, ntabwo bishoboka. Mutabazi ntabwo namusebya ko Mutabazi yenda nubwo afite ibyo bitekerezo, ariko aratwara cyafite ubwana muri we, acyari mutoya rero ntabwo najya kumusebya ngo no kugira ngo hagire undi muntu nkoresha. Oya, ntawe nkoresheje, kandi imyaka mfite ninyemerera ko umuntu yankoresha ibyo ntatekereje. Ya matera ngiyi irasohotse, murayibona, ikaba irimo bayishyize ku mukeka, murabibona. Ni matera wumva ko benshi bahise baseka cyane, ndetse ni na matera itangaje cyane ukurikije uko bari kuyumva. Urabona ko ari akamatera benshi Kamagare hepfo ya Gitifu nka pasiteri waje kureba ibya mugenzi wanjye kankore. Murako twagira ngo mutubwire ku bijyanye n'iki kibazo cyari kimaze igihe kizenguruka mu itangazamakuru. Umusaza avuga ati nafashwe ku nda, ndasaba uburenganzira ku nzu yanjye, namwe muza kubiha umurongo muti umuturage agomba kugira uburenganzira ku mutungo we. Uyu munsi muje gukemura iki kibazo nyirizina. Amasezerano hemejwe iki mu nzu ubwo hasanzwe harimo imitungo ingana gute? Umusaza abagiye kwishyurwa cyangwa ni inzu gufungurwa gusa? Murakoze. Twagira ngo mbere yuko tugira icyo tuvuga dushimire uhagarariye Mutabazi by'amategeko, kuko yadufashije kugira ngo umuturage asubizwe umutungo we. Umutungo we ugizwe n'inzu wari umaze igihe kinini ubamo Mutabazi Maurice. Ubu rero bwana Mukeshimana Celestin akaba ahawe inzu ye. Tukaba twishimira mu by'ukuri icyemezo gifashwe, nubwo cyafashwe gitinze, kuko inzu amezi 7, 8, 9 ni igihe kinini umuntu atayibyaza umusaruro, kandi yakabaye imufasha gukemura ibibazo bye, ko abaturage bo mu mujyi wa Kigali batunzwe n'imitungo yabo, cyane cyane imitungo igizwe n'inzu. Turagira ngo rero tushimire uko ikibazo gishoje, kandi gishoje neza. Wasabye ko inzu isubizwa akaba yishubijwe, nubwo ubwishyu agomba guhabwa nabwo bugomba gushakwa akishyurwa. Ikiriho rero nuko nko twabibonye inzu yakodeshwaga 60,000 mu kwezi. Ubwo iyo dukubye n'amezi mwumva, ubwo ni amafaranga agera hafi ku 420. Uhagarariye rero Mutabazi mu mategeko akaba yemeye yuko ukwezi kwa 11 azamwishyura igice, hanyuma andi asigaye nayo akayishyura bitarenze ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 12. Ba nyir'inzu baragirwa iyihe nama mu rwego rwo kwirinda ibibazo nk'ibi ngibi? Nagira ngo rwose icyo ni ikibazo cyiza, kandi twifuza ko nk'abantu mwaje mufite kumenyekanisha amakuru. Icya mbere nuko ba nyir'amazu mbere yuko umuntu atanga inzu abanza kujya agira amasezerano n'uwo agiye gukodesha. Icyo ni kimwe. Cya kabiri nuko nanone dusaba abakodesha, ko nabo ni benshi muri uyu mujyi, uko abatunze amazu yabo ni bake cyane, nabo turabasaba kujya bubahiriza amasezerano, ibikuye mu masezerano y'ubukode. Hanyuma hagira icyo abantu batumvikanaho bakakiganira mu buryo mu bwumvikane, kuruta uko bahuruza inzego nk'uko ahantu hakajya mu nkiko, abantu bakajya mu manza bitari ngombwa. Kandi uko bigaragara mu bibazo byinshi dukunze kwakira, ni abantu bakunze guhemukira ba nyir'amazu bakanga kubavira mu mazu, kandi bazi ko aricyo kibatunze muri uyu mujyi. Nabo nta rindi shoramari baba barakoze. Shoramari ryo kuba umuntu yarubatse inzu kugira ngo yikodeshe, ntabwo byaba ari byo rero kugira ngo umuntu yaraguhaye inzu ye ngo yikodeshe hanyuma ngo uveho umwambura cyangwa se wanga kumwishyura, kandi biri mu masezerano mwagiranye. Metre, reka ku bijyanye n'imitungo, upakiye imodoka nziza cyane yarava ujyanye, nta gitanda tubonye, nta televiziyo. Ese umunyamategeko uwo wunganira mu mategeko yaba yakubwiye imitungo yari irimo, ibyo yakubwiye byo usanze byuzuye, ntacyo Celestin yaba yaracishije hirya? Murakoze cyane. Ikibazo yambajije kijyanye n'imitungo, nk'uko twatangiranye kuva hano n'ubuyobozi, imitungo yari irimo
twayiboneye hamwe twese nk'abayobozi turafatikanya, turayibara turabyandika kandi nk'abantu bari bahari twemeranyije ko ibirimo ari byo dusanzemo, tukumva rero ibirimo ari byo twasanzeho kandi ari byo byari birimo. Kuvuga rero ko ari byo yari yambwiye, ntabwo ariko yari yambwiye ko we yifuzaga ko bazafungura nyuma tugakorana amasezerano, ariko ko nababwiye na mbere umuturage ku isonga, umunyamabanga nshingwabikorwa nyuma yo kumva impande zombi yifuje ko ikibazo kirara gikemutse. Gukemurwa rero twemerera ko bagomba gukingura hishwe urugi, mwari muhari, tujyamo twandukura ibintu birimo byose, ubu ndabibonye mu izina ry'umpagarariye rero nkumva ikibazo gikemutse kandi neza, yuko uwo twari dufitiye inzu turayimushyikirije imbere y'ubuyobozi ku neza, umwenda tugiye kureba uburyo tumwishyura nk'uko twabyemenyejweho mu byiciro bibiri. Murakoze. ahangaha turagira ngo turebe kuba ingufu habanje kwicwa urugi, Mutabazi yageze aha arigendera n'urufunguzo, ntitwabyita nko guhimana nkana. Iyi serire bwo yishwe iraza kuryozwa nde? Ni uko wenda bitabaye ngombwa ko mureba no mu masezerano twagiranye, twemeranyijwe ko iyi serire tugomba kwishyura. Ubwo ni kuvuga ngo Mutabazi agomba kwishyura, ni igihombo agomba kwirengera kuko atatanze urufunguzo ku neza, kandi nk'umuyobozi mbivuga, umuyobozi agomba kugandukira ubuyobozi. Igihe rero umuyobozi yamusabye ko aduha urufunguzo akabyanga, ngiye mu izina rye no mu mwanya we nasabye ko rwicwa tukazanayishyura. Turabashimiye cyane. Turabashimiye namwe abanyamakuru. Umuturage agomba kugira uburenganzira ku mutungo we. Uyu munsi muje gukemura iki kibazo nyirizina, amasezerano hemejwe iki mu nzu, ubwo hasanzwe harimo imitungo ingana gute? Umusaza abagiye kwishyurwa cyangwa ni inzu gufungurwa gusa? Murakoze. Twagira ngo mbere yuko tugira icyo tuvuga, dushimire uhagarariye Mutabazi by'amategeko, kuko yadufashije kugira ngo umuturage asubizwe umutungo we. Umutungo we ugizwe n'inzu wari umaze igihe kinini ubamo Mutabazi Maurice. Ubu rero bwana Mukeshimana Celestin akaba ahawe inzu ye. Tukaba twishimira mu by'ukuri icyemezo gifashwe, n'ubwo cyafashwe gitinze, kuko inzu amezi 7, 8, 9 ni igihe kinini umuntu atayibyaza umusaruro, kandi yakabaye imufasha. Wari wabona company ikugurisha imodoka yarangiza ikayiha akazi kakwinjiriza wigaramiye? Iyo ni Swatas. Ku masezerano ashobora kugera ku myaka 3, amafaranga mwumvikanye uyasanga kuri konti yawe buri kwezi, ukagaruza yo waguze imodoka ku nyungu ishobora kugera kuri 60%. Tunakodesha amamodoka harimo umushoferi cyangwa yonyine. Dusanga aho dukorera munsi ya gare yo mu mujyi downtown, ku muhanda uva Statistique ugana hahoze gereza nkuru ya Kigali. Ku mbuga zacu @Swatas no kuri 0787 024 513. Swatas, in your services. Gasaro TV.
ya nk'uko mubibona rero hano navuga turi muri Kinyinya ndetse navuga ko akanya umunyamategeko wa Mutabazi Apotre reka muheta yicaye n'ubundi nk'uko bigomba cyangwa se nk'uko ababyifuza bagiye noneho gusohora ibintu. Reka turebe rero mu nzu ya Mutabazi se hari n'iki. Murabizi ko avuga ati njyewe nijye muntu wa mbere rwose amaveste uyagwije. Reka dukomeze turebe se amaveste turaza kuyabona niki kiri mu nzu kugeza kuri uyu munota. Nakubwira ngo komeza ukurikirana akantu kandi ndetse uko hasohoka ibintu turagenda tubibagezaho. Uyu muri kubona rero ku modoka ifunguye hano buti yayo akaba ari umunyamategeko wa Apotre Mutabazi ndetse urabona yuko ariko aranje ibintu abishyira mu buryo kugira ngo barebe uko barangiza ikibazo cyangwa se uko iki kibazo cyarangira mu mahoro. Reka turebe ese n'ikihe kintu kigiye gusohoka. Murabona uyu mupapa wambaye ikoboyi y'ubururu ndetse n'umupira w'imbeho, imbere harimo ishati y'ubururu. Tukaba tugiyemo imbere kureba ibyo Mutabazi yari afite muri iyi nzu kuri uyu munsi yafunguye. Uko bimeze byose n'ibyo kandi ko mu gitondo cyo kuri wa mbere tariki 27 nibwo abayobozi batandukanye urabona yuko abanyamakuru benshi cyane navuga ngo mbese byari gucika Mutabazi yamugwatiriye inzoga byafutaga nko kumufata nyuma yo gufite ikibazo hagaragara itangazamakuru rigiye muri iki kibazo nkoranyambaga ugasanga ikivugwa nta kigali ubuhemu bwa Mutabazi. Kuri uyu wa mbere nibwo abaturage abanyamakuru bari benshi mu rugo rwa Celestin hakodeshaga Mutabazi na Mutabazi aza kuhagera n'umunyamategeko we. Mu ijwi rya Mutabazi amaze gusuhuza Celestin wari waramuhaye inzu nk'umupangayi ahita amubwira ko ibindi byakagombye kubazwa umunyamategeko mu ijwi rye aho yagize ati aha ni nabwo yahise yikubura ava muri kino gipangu agikoza amaso itangazamakuru maze umuhanda wuhata amaguru arigendera. Umunyamategeko aba ari buryozwi. Mu ruhande rw'umunyamategeko avuga ko bemera kwishyura ariko ngo ibijyanye n'ibiryamirwa ndetse n'imyenda ya Mutabazi ngo bitakabaye bishyirwa ahagaragara. Ariyo mpamvu mu gusohora ibi bikoresho cyangwa se gufungura runo rugi habanje kwifashishwa kubanza kurwica kugira ngo itangazamakuru ritaza kugeramo, dore ko n'urufunguzo Mutabazi yongeye akawujyana. Uruhande rwa Nyirinzu avuga ko ari igisubizo kirambye kuri we ndetse akanashimira ubuyobozi n'itangazamakuru byamufashije gukurikirana iby'iki kibazo. Nyuma y'uko ubuyobozi bumaze gukora ibarura ku bijyanye n'ibyari biri muri iyi nzu harimo amatora, imyenda, n'ubwo mu buryo bugoye gufata amashusho y'ibyari muri iyi nzu byari bigoranye cyane, byaje gupakirwa bishyirwa mu modoka y'umunyamategeko ubundi arabijyana. Uwavuga ko uyu munsi wari umunsi w'ibirori ndasubirwaho utanatinyuka kugereranya n'ukomeye. Uwavuga ko ari ubukwe bw'ukomeye ntabwo yaba aciye nk'amabere kuko hari abanyamakuru batari bake ndetse n'abaturage nubwo bwaba ari ubukwe butagaragayemo n'amazi n'amahame yo ku ruhande rw'uyu muturage siga ko mu gihe cy'amezi ahawe ari utaramaze kwishyura amafaranga y'amezi 7 ngaho mu kwezi kumwe baramwishyura igice cya mbere kuko mu kwezi igice cya kabiri ngazi y'amategeko kuko nabyo bizaba bimaze kugorana tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Shata TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka washatse kumva uruzi Ndahiro paresi papi ariko ashaka amakoti niyo yari afite menshi. uko mubireba ibyo uko bivana mu nzu bishyira mu modoka igiye kubijyana aho bagiye kubibika n'amashati n'amakote mubona n'amaso yanyu musako wicaye musa
abakameramani turashaka iki twari ikibazo kandi buriya storage ya mutaba ya Claude niyuzura ahera kuri bindi yafasha si Bigi telefone niyuzura urahera kuri wafasha usi none se yawe ni twebwe ko tebye ni twebwe urabona ko ino ni radiyo ya Apotre Mutabazi yajyaga yumva nayo ishyizwe mu modoka. navuye mu Iyi murabona ko ari valise ya Mutabazi. Dodoma umutazanye nuza tayihatu maturegendi Maître nawe urumva ari kuvuga ati tugiye gutangiza umunyeshuri kandi uwo muri kumva akaba ari Maître wa Apotre Mutabazi. Reka turebe iyo matera numva hano yateje urujijo cyangwa se yatumye abantu bacika ururondogoro. Ya matera ngiyi irasohotse murayibona ikaba irimo bayishyize ku mukeka murabibona ni matera wumva ko benshi bahise baseka cyane ndetse ni na matera itangaje cyane ukurikije uko bari kuyumva urabona ko ari akamatera benshi bari kuvuga cyangwa se bari gutera urwenya ngo ni ak'umunyeshuri ugiye gutangira ishuri urumva ko benshi byabatangaje cyangwa se byabatunguye abaturage bati ese ino niyo matera y'umuntu Apotre Mutabazi tuzi cyangwa se twabonaga nk'umuntu wiyubashye. Reka mbabwire ngo komeza ukurikirana aya makuru turayabagezaho akanya ku kanya. umutungo wa ruhuza rwose ariko wenda igitanda kiragenda nyuma nta kirimo mwari cyo mwabonye nyabuneka mutaza ngo harimo igitanda cyasigaye imvura iguye matera iyo imvura itayiryamamo imvura ikagwa Kamagare hepfo ya Gitifu sha nka pasiteri waje kureba ibya mugenzi wanjye kankore murako twagira ngo mutubwire ku bijyanye n'iki kibazo cyari kimaze igihe kizenguruka mu itangazamakuru umusaza avuga ati nafashwe ku nda ndasaba uburenganzira ku nzu yanjye namwe muza kubiha umurongo muti umuturage agomba kugira uburenganzira ku mutungo we uyu munsi muje gukemura iki kibazo nyirizina amasezerano hemejwe iki mu nzu ubwo hasanzwe harimo imitungo ingana gute
umusaza abagiye kwishyurwa cyangwa ni inzu gufungurwa gusa? murakoze. Twagira ngo mbere yuko tugira icyo tuvuga dushimire uhagarariye Mutabazi by'amategeko kuko yadufashije kugira ngo umuturage asubizwe umutungo we ugizwe n'inzu wari umaze igihe kinini ubamo Mutabazi Maurice. Ubu rero bwana Mukeshimana Celestin akaba ahawe inzu ye. Tukaba twishimira mu by'ukuri icyemezo gifashwe n'ubwo cyafashwe gitinze kuko inzu amezi 7, 8, 9 ni igihe kinini umuntu atayibyaza umusaruro kandi yakabaye imufasha gukemura ibibazo bye ko abaturage bo mu mujyi wa Kigali batunzwe n'imitungo yabo cyane cyane imitungo igizwe n'inzu. Turagira ngo rero tushimire uko ikibazo gishoje kandi gishoje neza. Wasabye ko inzu isubizwa akaba yishubijwe n'ubwo ubwishyu agomba guhabwa nabwo bugomba gushakwa akishyurwa. Ikiriho rero nuko nko twabibonye inzu yakodeshwaga 60,000 mu kwezi. Ubwo iyo dukubye n'amezi mwumva ubwo ni amafaranga agera hafi ku 420. Uhagarariye rero Mutabazi mu mategeko akaba yemeye yuko ukwezi kwa 11 azamwishyura igice hanyuma andi asigaye nayo akayishyura bitarenze ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 12. Ba nyir'inzu baragirwa iyihe nama mu rwego rwo kwirinda ibibazo nk'ibi ngibi? Nagira ngo rwose icyo ni ikibazo cyiza kandi twifuza ko nk'abantu mwaje mufite kumenyekanisha amakuru. Icya mbere nuko ba nyir'amazu mbere yuko umuntu atanga inzu abanza kujya agira amasezerano n'uwo agiye gukodesha. Icyo ni kimwe. Cya kabiri nuko nanone dusaba abakodesha ko nabo ni benshi muri uyu mujyi uko abatunze amazu yabo ni bake cyane, nabo turabasaba kujya bubahiriza amasezerano ibikuye mu masezerano y'ubukode. Hanyuma hagira icyo abantu batumvikanaho bakakiganira mu buryo mu bwumvikane kuruta uko bahuruza inzego nk'uko ahantu hakajya mu nkiko, abantu bakajya mu manza bitari ngombwa. Kandi uko bigaragara mu bibazo byinshi dukunze kwakira ni abantu bakunze guhemukira ba nyir'amazu bakanga kubavira mu mazu kandi bazi ko aricyo kibatunze muri uyu mujyi. Nabo nta rindi shoramari baba barakoze, shoramari ryo kuba umuntu yarubatse inzu kugira ngo ayikodeshe. Ntabwo byaba ari byo rero kugira ngo umuntu yaraguhaye inzu ye ngo uyikodeshe hanyuma ngo uveho umwambura cyangwa se wanga kumwishyura kandi biri mu masezerano mwagiranye. Metre reka kubijyanye n'imitungo upakiye imodoka nziza cyane yarava ujyanye, nta gitanda tubonye, nta televiziyo. Ese umunyamategeko nako uwo wunganira mu mategeko yaba yakubwiye imitungo yari irimo ibyo yakubwiye byo usanze byuzuye ntacyo Celestin yaba yaracishije hirya? Murakoze cyane. Ikibazo mbajije kijyanye n'imitungo nk'uko twatangiranye kuva hano n'ubuyobozi, imitungo yari irimo twayiboneye hamwe twese nk'abayobozi turafatikanya, turayibara, turabyandika kandi nk'abantu bari bahari twemenyere ko ibirimo ari byo dusanzemo, tukumva rero ibirimo ari byo twasanze kandi ari byo byari birimo. Kuvuga rero ko ari byo yari yambwiye, ntabwo ko yari yambwiye ko we yifuzaga ko bazafungura nyuma tugakorana amasezerano, ariko ko nababwiye na mbere umuturage ku isonga, umunyamabanga nshingwabikorwa nyuma yo kumva impande zombi yifuje ko ikibazo kirara gikemutse. Mu gukemurwa rero twemera ko bagomba gukingura hishwe urugi, mwari muhari, tujyamo twandukura ibintu birimo byose ubu ndabibonye mu izina ry'umpagarariye. Rero nkumva ikibazo gikemutse kandi neza, yuko uwo twari dufitiye inzu turayimushyikirije imbere y'ubuyobozi ku neza, umwenda tugiye kureba uburyo tumwishyura nk'uko twabyemenyejweho mu byiciro bibiri. Murakoze. Ahangaha turagira ngo turebe kuba ingufu habanje kwicwa urugi. Mutabazi yageze aha arigendera n'urufunguzo, ntitwabyita nko guhimana nkana. Iyi serire bwo yishwe iraza kuryozwa nde? Nuko wenda bitabaye ngombwa ko murera no mu masezerano twagiranye, twemenyejwe ko iyi serire tugomba kwishyura. Ubwo ni kuvuga ngo Mutaba tubwira uko wakiriye kuba ikibazo cya kimaze amezi 7 gikemutse. Ngecyo nababwira nuko nashimira ubuyobozi bwite bwa leta ko bakimara kumva ikibazo bambaye hafi, kandi mu gihe gito gishoboka ikibazo cyanjye bakaba bagikemuye bampaye inzu yanjye. Numvaga aricyo kintu cyari kindaje ishinga, nta nubwo nta n'ibindi nkurikiyeho Mutabazi uretse iryo deni ngiyemo, aribwo bampaye inzu yanjye
ndaza kuyibyaza umusaruro nubwo serire bayishe ntacyo ndashyiramo indi ariko inzu yari borotse amezi hafi 9 nanjye yari imaze kunsubiza mu bukene bushoboka. Nigeze kumva aho ikiganiro wakoze uvuga ngo yarakubwiye ngo inzu niyicwa hakagira ibivamo azishyurwa miliyari, ibyavuyemo wabonye bihana no gaciro. Ababikuyemo ubwo babibonye ko hari ubuyobozi kandi ubuyobozi bwacu n'ubuyobozi twemera kandi twiyumvamo, ari hagati yanjye ari na hagati ya Mutabazi, ubuyobozi buba buhagaze muri izo mpande zose ndetse n'umunyamategeko yari ahari. Ibintu rero yaba yakuyemo ndumva nta biciro biri hejuru cyane byuko yakurikirana ibyo bintu cyo kumva ko, kandi nanjye narabyubashye ntabwo nigeze nicira urugi ntahamagaje ubuyobozi. Isomo ukuyemo muze, isomo nkuyemo rero ubu nta n'umuntu uzongera kongera mu nzu ntavuye kwa noteri, kuko binyeretse yuko byajya bimuhoza mu ntuza mu bintu mu manza kandi ntabwo bishaka. Ndumva rero ari uko bihagaze. Ubutumwa ku bantu bafite amazi i Kigali? Ubutumwa nyine nuko buriya babigiye bitubaho bituma yuko ibintu byose byakagombye kujya mu mategeko bikaba muri kontara nk'uko bisanzwe. Mutabazi we cyabiteye nuko yari yaje mbona umukozi w'Imana, numva mbona ko byo byonyine kuba uri apotere abantu bakugira icyizere ushumbye, nanjye mu bashumbye nari ndimo. Ntabwo rero numvaga ngomba kujya mu by'amasezerano kontara, niyo mpamvu namugira icyizere gihagije. Ariko ubwo ngubwo nyine yajyaga ambwira ko yasengeraga nyine ku Kinamba covid yaza yenda bagakinga insengero nk'uko byari bisanzwe no mu zindi nsengero. Ntabwo gusa nuko namubonaga no kuri social media ari apotre Mutabazi, kandi nkumva ko apotre ari titre twubaha nk'umukozi w'Imana. Niyo mpamvu ariko jewe nayo mpamvu abandi bantu bambera mu nzu bagira amakontara, ubundi bagira kontara, tugira ukuntu tuvugana yarengeje ukwezi amezi abiri ahabwa prive bikagira. Ariko Mutabazi we namugira icyizere cya kindi kiraza amasindi bya bindi abanyarwanda bavuze, niko byagenze. Ariko nyine uko urumva ibintu byose tuberaho kwiga, ubisomo nkuyemo ndaribonye ndumva bitazasubira. Buri umuntu yasomye yizi somo ntabwo yagiye gukora ikizamini mugora. Isomo rero ndarigize birahagije ntacyo bitwaye. Hanyuma muri press conference ejo Mutabazi yagiranye natwe abanyamakuru yavuze ko iyi nzu yayivuyemo kubw'umutekano we. Nyiri inzu ni umugambanyi. Ati ni nayo mpamvu ngiye nayivuyemo kuko namenye ko akorana n'abantu bashaka kungambanira. Icyo kintu kivuga iki? Ese yarandi makuru wari ugifiteho ko ku munsi w'ejo ari byadutangarije? Oya yambeshye Mutabazi sinigeze mpura nawe. Mutabazi twahuye mu inzu ambwira ibyo leta imuteganyiriza, ambwira ko arimo umuntu leta irimo guteguramo umuyobozi mwiza wo mu myaka mikeye. Mwubaha gutyo, ariko ntabwo Mutabazi nigeze njya kumugambana. None najya kugambanira Mutabazi ni utuye hawe nyine, ntabwo nabikora. Kuki mwambishyize mu itangazamakuru mutambuke mu buryo bwa mediation cyangwa ntabwo Mutabazi ushobora kumenya ahantu atuye. Niba yari atuye ahangaha akambwira atatiye Gicumbi nkamushakira Gicumbi nkamubura, anamaze kurikirana amakuru bati atuye Gasanze, wakubita Gasanze ugati yageze mu Kagarama. Ubu wumva Mutabazi yaba umudugudu. Ubundi itegeko ry'abunzi niryo risobanura neza. Itegeko ry'abunzi rivuga yuko iyo ureze umuntu agomba gusinya kuri conference wamuhaye uko yayibonye, cyangwa se umuyobozi wahatuye. Mutabazi wamusinyisha hagana he? Cye kugize Imana ukabona ahantu arimo gutegura ikiganiro ukamufata gutyo ukamubwira uti nsinyira ikintu, kandi umva kugira ngo nze muri nuza ahantu ikiganiro cyabaye bataguhaye karibu ntago wahinjira. Ntago Mutabazi nagiye kumusha mu itangazamakuru kubera yuko nabashaka kumuharabika, sinanabikora mu myaka mfite. Ntago Mutabazi ibyo bintu nigeze mbitekereza. Ibyo avuga yena ngo hari abandi babankoresha bo ntabo. Nuko gusa yamborotse namuhamagara nkamubura akambira gutyo. Ariko nimba hari nuwa munteranyije akamwira avuga ibyo bintu, ntago najya kugambanira Mutabazi ngo nuko atahe wanye kugira ngo nunguke iki. Mutabazi yambwiye yuko mu gukubagana kwe ngo afite 15 ngo nibyo byabaye umwana wa mbere. Nanjye rero Mutabazi ni nk'imfura yanjye, nanjye uza gukubagana mu gihe cye, nanjye mfite umwana ungana nawe. Ntago najya rero gufata umwana mbyaye ngo ngi se wamugambanira umwana ubyaye kugira ngo bigende. Impamvu abivuga nuko avuga ko ati nk'umusaza w'umukire ufite amazu n'amamodoka
we niko abyumva we niko abyumva we niko abyumva ariko twebwe nkanjye arabizi ko ndi umufundi wubaka. Ntabwo umufundi wubaka yifashe kunda agashaka akantu kashobora kubyara minervari y'umwana wamujya kumubwira ngo ufite ibi kuko ntabwo mubo mpereza umunani ntabwo Mutabazi yari arimo ku buryo navuga ngo ari mu bana banjye ngomba kugabira cyangwa kugira gute muhinza ikinge umwaka wose isenyuke guse urumva ntabwo ibyo ngibyo byabamo kuvuga ngo wari nakoreye wo kugira ngo Mutabazi ngo asebe ntabwo bishoboka. Mutabazi ntabwo namusebya ko Mutabazi yenda nubwo afite ibyo bitekerezo ariko aratwara cyafite ubwana muri we acyari mutoya rero ntabwo najya kumusebya ngo no kugira ngo hagire undi muntu nkoresha oya ntawe nkoresheje kandi imyaka mfite ninyemerera ko umuntu yankoresha ibyo ntatekereje. Iyi rero niyo nzu wa Apotre Mutabazi yabagamo, murabibona ko n'urugi byabaye ngombwa ko rwicwa mukurikije ibiganiro twagiye tugirana n'umunyamategeko we aho yavuga ko Mutabazi byaje akanga gutanga urufunguzo ndetse bikaba ngombwa ko hitabazwa izindi mbaraga kugira ngo serire ibe yakicwa. Reka nkubwire ngo byinshi wabibonye ndetse byinshi wabisobanukiwe. Wari wabona company ikugurisha imodoka yarangiza ikayiha akazi kakwinjiriza wigaramiye? Iyo ni Swatas. Ku masezerano ashobora kugera ku myaka 3, amafaranga mwumvikanye uyasanga kuri konti yawe buri kwezi, ukagaruza yo waguze imodoka ku nyungu ishobora kugera kuri 60%. Tunakodesha amamodoka harimo umushoferi cyangwa yonyine. Dusanga aho dukorera munsi ya gare yo mu mujyi downtown ku muhanda uva Statistique ugana hahoze gereza nkuru ya Kigali. Ku mbuga zacu @Swatas no kuri 0787 024 513. Swatas, in your services. Gasaro TV.